Kubera gukurikira ibiganiro byawe mana nawe feelings tavuga ati nanjye ngomba kwakira umugabo wanjye gutya araza nkamuha kea nkabona arabyishimiye yego nkumva anyuzwe mana ni na feeling imufiti kaza nkamwakira nkamuha kea nkamuha karibu buri kimwe cyose tugagifiringa none se mama junior iyo umugabo wawe agiye kuguswera urumva ko mama mwafiringanye iyo agiye kuguswera karise ukoresha kugira ngo umugabo abashe kubifiringa n'imboro yihite ihaguruka urabyumva aba yananiwe ukoresha ize karise kugira ngo imboro y'umugabo yahaguruke ndamusoma nkamurigata ku ibere tugafiringana n'umuntu nawe ukunda kumuharisa akawunga ibere ryanjye tugasisanya mama junior asante sane cyane ndagukunze cyane ibyo bintu kuko mbere ntabwo byabaga kuko mbwiye ibyo bintu byo gusisanya no gukarisanya byaje rukomeje kumva ikiganiro mani naratumvishe nyine numva ndite yari yacyo ndi private yabyo numva ndabifirinze fresh yego mama junior ndagufirenze cyane kabisa mama junior uri cool cyane kabisa niyo mpamvu nanjye ngomba gutumira wa mama bana bafite na kara lasta bravo mugabo buriya nyine nubwo bamwitura umushiha hari ukuntu byabaga meza ariko nubwo akurikiranye ku kivu medative ukabona ujoje yigisha gute kurongorana kubanyazamo gutegura umugabo ukabikurikiza koko ukabona bigenza neza nimba umugabo yarangirizaga iminota icumi ukabona arangije mirongo itanu aho nkagera wambwira ati sheri burekeye maze duhuke twongere dutangire ubwo ni rwo rwego bigezeho imbere cyane mama junior indi mu kazi walayi njyewe sinzi hari umuntu nyine twakoranye ikiganiro mbere ariko mu gukorana ikiganiro we ntabwo yari afite confidence ntabwo nyine yitinyaga agatinya kuvuga ariko namwemere semirikwiri yayitahanye ariko mubaje ntabwo ndi kuvuga mbari semirikwiri nahenda nayambariye ni nuzeya afite amatera nini semirikwiri wana namuremeye nyine ndemera nanjye ndahaso vuga ko ndi ingagari ntabwo niyemeye imbere ya kamera njye nayo bari kujya ajya nyaza umugore we amunyaze noneho bagarukanye hano mu kiganiro ambwira ati madamu ariwe unshimira ati jojo warakoze ntabwo matera yanjye igiye kwangirika walayi ni ukuri ko iyo bananiye namuremeye nk'umusirikare ubundi njyewe marabikurikiranye bitewe niwe mugabo wari ugeze niyo mpamvu namuremeye ariko wowe nubwo hageze mbabare ntabwo ndi bukure nta mpamvu yo kundemera kuko ibyo ni ibintu nsanzwe nzi oya nanone wita ushoka mu kiganiro udatuma abakunzi bacu bafata nabi si ibintu usanzwe uzi mbere none se ushaka nangize matora ushaka nangize matora umutari mwaswerana ngo atangire kumenya uko yakinyaza neza ku buryo mwese mutangizaga rimwe ntabwo mwari none se ntiwatugiriye inama ngo dushake simira ikwira kugira matora zacu zitangirika ndabyibutse cyane rwose ubwo yesu yigura nk'umusirikare ukorera imbere kugira ngo ugere ku byo nshaka ubundi ubwaka
akakinyaza fresh ubundi yagiye kugucumita iyo ari kukunyaza hari igihe ufata imboro yiwe nawe ukabyikorera yego nambwa ati ibi ntibiri kumira nkako akakinyuma kararyoha yego muhe nuko danje nambwa ati sheri reka pasi mu dinda ka poste twakuva ku kandi tugakora kandi arangiza tukicara ntamutira pesha impaka nkarangiza hamwe muririmbira ibyo ntazi n'ibyo nzi byose bigahura bikaba amakwi kuma nshaka kugera ku cyo nshaka nashutiniye impiringi yanjye kuko ntabwo wafiringana n'umuntu udakundana ko abantu babana bakumva gukundana utabayeho mutaguye cyangwa keya ntabwo izo nkari zawe zari kuba zaramenetse kuko ukuntu ntuzi tuganira nabona gufite inda nyine ariko yaragiye za nkari yarazimenye walahi yazimaze wawe ntabwo zijya zikamara ariko hari byinshi yagiye akemura uri kumera neza cyane nka teta nka mama junior walahi azakubyaza uwa kabiri tuba umukobwa wa nyakubahwa noneho mama junior nshaka kukubaza nk'uko umbwiye ngo mugasukarana mukanyazanya mugacumitana nk'agaturu umugabo yari kukurya pana ngo uri kuvuga ngo gucumitana cyangwa dukora ibi nako igaturu kagushimisha kuri wowe nyine yari kubikora uzagaturu kagushimisha nakakabiri kuko akambere aba ari nko kunegura uzagakabiri ntarangije ntiyamvaho cyangwa we tarangije sinamuvaho kandi igihe ashobora gukora akakabiri ntarangiza gatatu arangije ni Jojo rero ubu ngubu agiye kuba nk'ikigirwamana cyanyu kubera ko njyewe mba ndi mu kazi nimba umuntu arangiza gatatu kubera kuri kiriya kiganiro cya Jojo kuri Kivu Media TV urumva ko ibi nawe ari uburyohe wanabonye kuzamuswera mu cuti neza umugore wanyu kubera ikiganiro cyane musubiremo Jojo ubwo muri kundeba imbere ya kamera Jojo kuri Kivu Media TV mama teta nako mama junior teta utwa uri teta n'ukuri pe urasa nka teta bibe kuri kimana iri teta niyo mpamvu ngo aya kuga teta teta makinyo ma teta teta gara ma teta yego teta we ubundi ukakimuhata neza ubundi bajya bimbwira ngo abagore babyibushye hari agaturu ugaramye ukazamuramo ubundi ukafatiramo gutya wowe uyifatiyemo gutyo worohereje umugabo kuko iyo ari gucumita imboro ugenda nawe ukayumva ariko ku mugabo ufite imboro nini cyane mujye mukora ibintu biri romantike nibwo umugore wawe yakugaramye yakiguhaye cyose nubwo ahita ushoramo n'imbaraga jigenda slow by slow kugira ngo mama junior nk'uko abasha kumva iyo mboro yiwe mana nyese nyongoro usanzwe umugabo afite imboro afite imboro ako mama niyo ndi kubivuga ndakamubwira nubwo namunzanira nabikora hano akabyura noneho tukabikora ni ukuri kw'imana nubwo utari inzobe ariko ufite ponzi nziza ufite ponzi nziza kubera supamazi z'umugabo wawe ziri mu kazi iyo ziri kumena muzumvira he mu mateka iyo zishyushye wowe mu kanya muhita wumva zisize ko ari umwana mama junior uzamvumbura imbere cyane si ubwo ntakumbuye Kivu Media TV uzakomeza kwishararinga uzakomeza kwiha like byose uzakomeza no kwireba kubera ibiganiro byanjye Jojo wana mu kazi rero ku bintu by'imiswerano wana ku bagabo rero babona Jojo nimba ndi gukora n'abagore banyu n'ibiganiro mugashyukwa mukifuza guswera Jojo mfite umugabo arancumita fresh aranswera ubwo iyo ndi mu kiganiro ntabwo oya mama junior ntabwo nabwo sheri birinde kuca inyuma aho uri urabizi umugabo we nta wundi nanjye ntabwo twabikora kuko mba ndi kubabwira kugira ntawe bimukorere kugira ngo atazifuza undi muntu asa bimukorera rega ashaka kutavuga yabikorana na Jojo akajya kubikorana na za bice za nyamuneka reka kandi nta kintu yatubwiye reka mbabwire ubu tuvugana nk'ikiganiro cyanjye ari igihe nyibaho kuko njye nyibaho nyifiringa igihe gihita gitoha
ariko kubera ko ngiye mu rugo ni hafa kandi umugabo wanjye abaritse yari ndagenda ahita nkubita imboro n'amabya mbyumvire mu bwongo ewa na karuru ndakamuza pe turacuranga ukagira ngo ni muri boate noneho kugira ngo amajwi yacu tuyumve twenyine turyoherwe fresh imboro y'umugabo wanjye noneho ndayemera kuko abatarayinjizamo gutya nta n'uburyohe bwayo sheri I love you sheri wanjye mukanya ikiganiro n'igicaho nawe urahita ubibona ndagukunda cyane mugabo wanjye ndabakunda cyane mwebwe mukurikiranye Kivu Media TV Mama Junior gira inama ebyiri wagira inama abagore bagenzi bawe uko babigenza n'iki ushobora kwagura uburyo bakurikirana n'iki wowe ubyivugire mugore mugabo inama nagira umugore ko nanjye ndi umugore tanga ke mu gihe umugabo atashye yego umwiteho umuhe igikwiriye abone kuri feeling yiwe yego nawe akwishimira ubwati nta mpamvu yo kumuca inyuma arahari reka mwiteho umuhe ibikwiriye nk'umugore wanjye kuko agiye gufata umwanzuro wo kumushaka umukeneye munyazanye muryohane yego mubyarane yego hashye yego hashye we yego we imbere cyane yewe nizere ko umugabo wawe yatashye kuko ngiye njya kugenda I'm going to go to the house. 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 I'm going